Mwahisemo neza gukurikira ibiganiro bya Televiziyo Rwanda, tuje kubagezaho amakuru ku buryo burambuye. Njyewe ugiye kubagezaho ndi Fiston Felix Habineza, ariko ntabwo ndi njyenyine, ndi kumwe na Shadia. Shadia, mwiriwe neza? Mwiriwe neza Fiston Felix. Yego, dutangire tubwira ingingo z'ingenzi amakuru yacu agiye kwibandaho. Urakoze cyane. Abasesengura ibya politike yo mu karere u Rwanda ruherereyemo bagaragaza impungenge kuri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ikomeje kugira uruhare rutaziguye rushingiye ku mikoranire yayo n'umutwe wa FDLR. Bwa mbere mu ishuri ry'icyitegererezo mpuzamahanga rya Intare Rwisland School iherereye mu karere ka Bugesera ryakiriye abanyeshuri bashya bagiye kuryigamo. Hanze y'u Rwanda turaza kubabwira ko abarenga 274 baguye mu bitero by'indege Isiraheli iri kugaba mu bice bitandukanye bya Libani. Ikaze mu makuru yacu ku buryo burambuye, reka tuyaterure tubabwira ko Perezida wa Repubulika Paul Kagame yashyizeho abasenateri 4 barimo Dr. François Xavier Kalinda, Bibiane Gahamanyi Mbaye, Dr. Usta Kayitesi ndetse na Sorina Nyirahabimana. Aba biyongera kuri 12 baherutse gutorwa n'inzego zihariye hakurikijwe inzego z'imitegekere y'igihugu mu ntara n'umujyi wa Kigali. Hakiyongeraho kandi 2 bahagarariye amashuri makuru na kaminuza za leta n'izigenga, na 2 bahagarariye ihuriro ry'imitwe ya politike yemewe mu Rwanda. Shadia, dukomeze n'andi makuru. Dukomeze n'amakuru yacu. Abasesengura ibya politike mu karere u Rwanda ruherereyemo bagaragaza impungenge kuri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ikomeje kugaragaza uruhare rutaziguye rushingiye ku mikoranire n'umutwe w'iterabwoba wa FDLR. Ibi ngo birahuzwa n'umuhate iki gihugu gikomeje kugaragaza ubwo kwiyegereza no gukorana bya hafi n'abarwanya u Rwanda ndetse n'abarangije ibihano bari barakatiwe n'urukiko mpuzamahanga kuri Jenoside yakorewe Abatutsi. Adams Kwizera arakomeza n'inkuru irambuye. Hashize iminsi itari mike abahagarariye u Rwanda, Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ndetse na Angola bemeranyije ko imirwano hagati y'impande zisaminanyije muri Kongo ihagarara guhera tariki ya 4 Kanama 2024 ndetse n'umutwe witwaje intwaro wa FDLR nawo ugasenywa. Uyu mwanzuro wo gusenya FDLR washingiye ku gitekerezo cyatanzwe n'intumwa za Kongo mu biganiro byabereye i Rwanda muri Werurwe 2024. Abasesenguzi basanga byarasaga nk'inzozi ku ruhande rwa Kongo bashingiye ku matangazo yagiyeshyirwa hanze agaragaza ubushake bw'iki gihugu mu kwakira bamwe mu bahamijwe ibyaha bya Jenoside yakorewe Abatutsi. Jenoside yakozwe n'ubutegetsi bwariho. Ubwo butegetsi bwari ubutegetsi bw'akazu kari kayobuwe na Zigira Nyirazo, musaza wa Kanziga, umugore wa Habyarimana. Uwo niwe nimero ya mbere kuri list y'abantu bashakwa na leta ya Kinshasa uyu munsi. Undi uyiriho ni Lieutenant Colonel Alphonse Ntezilyaye, yari prefe ya prefecture ya Butare. Turimo turavuga abayobozi bo ku rwego rwa gisivile n'urwego rwa gisirikare cyangwa bakoze byombi. Ilisti iriho Mugiraneza Prosper yari ministre w'umurimo. Abo ni abayobozi. Noneho twajya mu basirikare, uretse Lieutenant Colonel Ntezilyaye Alphonse, hari Major Nzoneme François Xavier, Captain Sagahutu Innocent yari komanda wa Squadron A. Ni ukuvuga ngo Squadron muri mechanized aba ari equivalent y'amakompanyi muri infanterie. Yari yungirije Nzoneme kuko ari wayoboraga Squadron A. None abo bantu nibo Perezida Tshisekedi arimo atumira kugira ngo baze muri Congo igihe harimo hari ibiganiro hagati y'u Rwanda na Kongo, kandi baganira ku mutekano w'ibyo bihugu byombi, banaganira no kurandura umutwe wa FDLR. Mu bishingirwaho n'imiburanishirize ndetse n'amategeko, hagaragazwa ko abasoje ibihano byabo bafite uburenganzira ntakuka bwo kwishyira bakizana. Gusa impuguke mu mategeko ndetse na diplomasi Dr. Muref Alphonse asanga bishobora kugira ingaruka zikomeye ku ishyirwa mu bikorwa ry'ibiganiro bya Rwanda. Rero iki gihe umwuka uhari uri mu karere n'ibibazo u Rwanda rurega Kongo by'uko ufatanya n'imitwe irwanya u Rwanda, cyane cyane abagize uruhare muri Jenoside yakorewe Abatutsi, kuzana abantu ba bigaragara yuko aribo bari mu bantu ba
baremye iyo ngengabitekerezo ya genocide mu karere wakwibaza niba ibyo ngibyo biganisha kukubaka ya mahoro urukiko rwifuzaga yuko ruzageraho mu gihe rurangije inshingano zarwo muri make icyo nari icyo ngerageza gusobanura nuko ibitabujijwe n'amategeko byose siko umwanzuro wabyo ubari mwiza ibi kandi binashimangirwa n'umuvugizi wungirije wa guverinoma y'u Rwanda Alain Mukuralinda uvuga ko ibi bigaragaza indimi ebyiri ku ruhande rurebwa n'ikibazo kandi ruri no mu biganiro bigamije gushaka amahoro uyu munsi uko ibiganiro bigenda biba bigenda bigaragara udafite ubushake n'indi nyamara ejo bundi mu minsi ishize ni wavuza gakamo ko u Rwanda rirwo nyirabayazana nibikomeze kugeza igihe nyirabayazana azagaragarira kuko nubwo yarangije kugaragara Dr. Murefu kandi avuga ko usibye kwitarutsa inshingano binashimangira ubufatanye butaziguye hagati ya leta ya Congo ndetse n'umutwe wiganjemo abasize bahekuye u Rwanda ariwe FDLR ikibazo u Rwanda rugaragaza yuko kibangamiye amahoro FDLR noneho aho kuba wakabaye ugaragaza ubushake mu gukemura icyo kibazo ibikorwa byawe biraganisha ahubwo ko uri mushyigikira ubwo bugizi bwa nabi ku kindi gihugu aho ngaho niho umuntu yakwibaza se byakozwe bigaragara yuko iki gikorwa kirimo kiganisha mu gukemura icyo kibazo cyangwa nago kirimo kiganisha gukemura iki kibazo si ubwa mbere humvikana imikoranire ya hafi ya leta ya Congo ndetse n'uyu mutwe wa FDLR ibyo minisitiri w'umwe bw'abanyarwanda n'inshingano mbonerageho Dr. Bizimana Jean Damascene agaragaza ko bigayitse kuba ku isi hari igihugu kigitsimbaraye ku guha intebe ingengabitekerezo ya genocide ndetse n'abagize uruhare mu kuyishyira mu bikorwa nanone nta kindi gihugu nzi ku isi gifite abantu bishe abandi bene gihugu barenga miliyoni bagakora genocide bamara gukora genocide bagahungira mu gihugu cy'amahanga icyo gihugu cy'amahanga kikabakira ubwo ni Congo kikabashyigikira nyuma y'imyaka 30 kikaba gikomeje kubafasha kikaba gikomeje kubatagatifuza kikaba gikomeje kubavanaho icyaha kikaba gikomeje gufatanya nabo kugira ngo bongere bagaruke kongera gukora genocide kuyirangiza kuko bumva batayirangije ku ikubitiro inyandiko isaba Niger kohereza bahamijwe ibyaha bya genocide yakorewe abatutsi ndetse bagasoza n'ibihano byabo leta ya Kinshasa yabanje kuyamaganira kure ariko nyuma haza kugaragara indi nyandiko y'ibanga yoherejwe n'urwego rwasigariye inkiko mpuzamahanga manabyaha narwo rushimangira iby'ubwo busabe Adam Squizera Televiziyo Rwanda i Kigali Yandi makuru perezida wa Sena y'u Rwanda Dr. Kalinda François Xavier yagiranye ibiganiro n'itsinda ry'abasenateri bo mu gihugu cya Namibia. Ibi biganiro byibanze kuri politike na gahunda yo gutuza neza abaturage badafite amikoro ahagije. Jean Paul Maniraho ari kumwe na Byron Ndayambaje badutegura ibindi kuri inkuru. N'abasenateri batandatu bagiye kumara icyumweru mu Rwanda bakazagana n'inzego zitandukanye zirimo n'ikigo cy'igihugu gishinzwe ubutaka perezida wa komisiyo ishinzwe ibikorwa remezo imyubakire n'ubwikorezi muri sena ya Namibia senateri Alpheus Abraham avuga ko u Rwanda rwateye imbere mu miturire isuku n'isukura n'izindi nzego z'ubuzima bw'abaturage Turi hano mu rugendo shuri rugamije kungurana ibitekerezo n'ubunararibonye na bagenzi bacu ngo tumenye uko bakemura ibibazo by'ubutaka mu bice by'imijyi cyane cyane twibanda ahubakwa inzu zagenewe abafite imibereho iciriritse kuko ibihugu bya Afurika bihuje byinshi ku birebana n'umubare munini w'abimukira bava mu bice by'icyaro bajya kuba mu mijyi gushaka imibereho yisumbuye icyagaragaye rero ni uko abo baturage bacu batura mu kajagari abanyafurika twese tukaba twifuza kugabanya ibyo bibazo dufasha abaturage bacu kubona amacumbi meza nk'uko bibona komisiyo yacu ishinzwe ubwikorezi ibikorwa remezo n'imiturire iyo tuvuga imiturire tuba tuvuga imyubakire y'amazu idasigana n'isuku ndetse n'isuku
to the people and also sanitations. Senateri Arufeus Abraham agaragaza bimwe mu byo kugeza ubu bamaze kubona mu Rwanda bishobora kubafasha baramutse babikoze mu gihugu cyabo cya Namibia. Oh yes, we are impressed very high that people here they are driving. Twatunguwe cyane n'uburyo abatwara ibinyabiziga boroherana mu muhanda ku muvuduko uri hasi, ariko igitangaje cyane ni isuku twasanze muri iki gihugu ahantu hose mu mihanda, naho wasanga igikoresho cya plastike cyandagaye. Ibyo byo twatangiye kwigiraho ku munsi w'ejo ubwo twatemberaga umujyi. Perezida wa Sena y'u Rwanda Dr. Karinda François Xavier avuga ko ibikorwa byose bishingira kuri politiki, ingamba n'amategeko yashyizweho. Bazagira umwanya wo kubisobanurirwa n'inzego zitandukanye, ariko nk'abasenateri twanaganiriye ku mubano mu rwego rw'imibanire y'inteko zishinga amategeko z'ibihugu byombi, tunifuza ko barushaho kugira imbaraga. Mu ntangiriro z'uyu mwaka, igihugu cy'u Rwanda na Namibia bashyize umukono ku masezerano y'ubufatanye mu byerekeye ubukungu, ubucuruzi no guhanahana ubumenyi. Biteganyijwe ko abasenateri bazasura hamwe mu bice byatujwemo abaturage batari bishoboye, banagirana ibiganiro n'inzego zirimo ikigo cy'igihugu gishinzwe ubutaka. Jean Paul Maniraho i Kigali. Rakoze cyane Jean Paul Maniraho. Dukomeje n'amakuru yacu kandi ngo kugera ku buhinzi budahungabanwa n'ihindagurika ry'ikirere no kwibahaza mu biribwa hibandwa itakara ry'umusaruro utakara mbere yo kugezwa ku isoko, ni bimwe mu birimo kuganirwaho n'abashakashatsi ba hano mu Rwanda ndetse no hanze yarwo bari mu nama y'iminsi ibiri iri kubera hano i Kigali. Bosco Kwizera na Joseph Mushimire bitabiriye inama. Habiyambere Jean Désiré avuga ko bahimbye uburyo bwo gufasha abahinzi b'imbuto n'imboga kubungabunga umusaruro wabo guhera mu isarurwa kugeza ugeze ku isoko utangiritse. Naho Hirwa Claire we arimo kureba uburyo yakongera ikiroro cy'inkoko benshi bitaza kinyarwanda zirimo gucika, nyamara zifite ubushobozi bwo kwihanganira indwara kuruta iza kijyambere. Ubiko bwacu nk'uko mubibona twazanyemo imiteja nko kubere ku rugero. Imiteja mubona twayisizemo ejo hasasa, ariko urakone iracyari imeze neza, haba mu bwiza n'ibiro ntibyatakaye. Rero buryo ikora rukona harimo ibyita insulation is utudupurete nitwo dukoresha kugira ngo tubike bwa bukonje muri mu box. Ubukonje bumara hagati y'iminsi 2 n'itatu. Urumva ubikwiye nka Nyagatare ubijyana wenda Rusizi byageraho nta kibazo. Ko byaba nk'umunsi umwe n'igice ku minsi 3 aba nta kibazo, niho hindu utu tuntu ukongesha turimo. Turazitoranya kugira ngo turebe izishobora kuba zatanga umusaruro mu buryo bwihuse. Rero muri uko kuzitoranya tumaze kubona ubwoko bune bw'izo nkoko z'inyarwanda. Ubwo rero turimo kugenda tuzikurikirana mu buryo bw'imigaburire n'uburyo bwo kureba uko zigenda zihanganira ikirere n'indwara, ku buryo izo nkoko nitumara kuzitoranya neza azo tuzatubura no ku buryo zikwirakwizwa mu ma. Ni muri urwo rwego i Kigali hateraniye inama mpuzamahanga y'iminsi ibiri ku ikoranabuhanga ry'ubuhinzi butangiza ibidukikije, yateguwe n'inama y'igihugu y'ubumenyi n'ikoranabuhanga NCST. Ni inama yitabiriwe n'abashakashatsi bo muri za kaminuza zitandukanye hirya no hino ku isi, abafata ibyemezo mu bihugu binyuranye, ba rwiyemezamirimo mu buhinzi n'ubworozi n'abandi batandukanye. Umunyamabanga nshingwabikorwa wa NCST Dr. Mutimura Eugene arasobanura uburyo ubumenyi n'ikoranabuhanga byakoreshwa mu guteza imbere ubuhinzi bwihanganira ihindagurika ry'ikirere. Inama rero igamije kongera guhuza abashakashatsi, abayobozi batandukanye bashyiraho za politiki zitandukanye, ndetse n'abikora ku giti cyabo cyangwa private sector, kugira ngo barebe ese bimwe mu byavuye mu bushakashatsi cyane cyane bikoresha ikoranabuhanga, cyane cyane bifite udushya byahanze, birafasha bite guteza imbere ubuhinzi. Rero ni urugendo, hari byinshi bimaze kugerwaho, ariko ni urugendo y'abantu bice bakagena amahoko baragumya bakungurana ibitekerezo kugira ngo bateze imbere ubuhinzi, bateze imbere umuturage bashingiye ku ikoranabuhanga n'ibishya byahanzwe hashingiye ku bushakashatsi. Ubuhinzi n'ubworozi bumankire ku kigero cy'10%, naho umusaruro wangirika utaragera ku isoko uri ku kigero cya 40% by'umusaruro wose w'ubuhinzi n'ubworozi muri Afurika. Minisitiri w'ubuhinzi n'ubworozi Dr. Ildefonse Musafiri asanga hari ibibazo bikeneye ibisubizo bitanzwe n'abashakashatsi. Ubungubu ibyo duhinga by'ibanze, ibigori, ibishyimbo, imyumbati, ibirayi, byose umusaruro kuri hegitari uri hasi cyane
y'imuza ndengo y'isi ibyo biravuga ngo duma gukoresha inyongera musaruro nyinshi ayo mazi n'ibindi kugira ngo tugere ku cyakigero gihaza abaturage ariko ibyo turavuga mu buhinzi ariko tuvuga no mu bworozi ministeri yacu isinga ubuhinzi n'ubworozi iyo tuvuze ubuhinzi habamo n'ubworozi dukeneye ibindi bisubizo bituma duhindura ubworozi muri rusange abanyarwanda bakeneye kunywa amata ku rwego rwo hejuru abanyarwanda bakeneye inyama bakeneye amagi bakeneye n'ibindi biva ku munzi n'ubworozi n'iyo fumbire n'ibindi ariko kugira ngo bishoboke nuko ugomba korora mu gihe gisa nk'iki kandi ukorora neza ibyo nabyo bikeneye ibisubizo biva mu bushakashatsi n'inama ibaburi inyuma y'imyaka ibiri ikaba igamije guteza imbere ubuhinzi n'ubworozi bwihanganira ihindagurika ry'ikirere binyuze mu bumenyi n'ikoranabuhanga hagamijwe kwihaza mu biribwa n'imirire iboneye mu gihembwe cya kabiri cya 2024 urwego rw'ubuhinzi n'ubworozi rwazamutse ku mvuduko wa 7% ndetse bugira uruhare rwa 25% ku musaruro mbumbe w'igihugu Kwizera Bosco mu mujyi wa Kigali urakoze cyane Kwizera Bosco tuvuge ku burezi ababyeyi bafite abana biga mu ishuri ry'ikitegerezo mpuzamahanga rya Ntare Louisland biherereye mu karere ka Bugesera bavuga ko iri shuri ari ikimenyetso cy'ubuyobozi bwiza buharanira kwishakamo ibisubizo ku iterambere ry'abaturage n'igihugu muri rusange ibi ni byagarutsweho mu muhango wo kwakira bwa mbere abanyeshuri b'intoranwa batsinze neza ibizamini bya leta by'amashuri abanza by'umwaka wa 2023-2024 bagiye kwiga muri iri shuri Karigiste Kaberuka afite ibindi kuri inkuru gutsinda neza ibizamini bya leta gusa ntibyari bihagije kuri aba bana batangiye amasomo mu ishuri mpuzamahanga ry'ikitegererezo rya Ntare Louisland School riherereye mu karere ka Bugesera ahubwo byabasabye kongera gukora ibizamini ku buryo abasaga 120 muri 240 batagize amahirwe yo gukomezanya n'abandi amasomo muri iki kigo narishimye cyane nabuze nyine uko mbikora niba narira cyangwa nyine naseka byari byiza abandi bamwe mu bagize aya mahirwe bavuga ko batazayatera inyoni ahubwo intego yabo ni uguheshishema igihugu cyababyaye nari nzi ko ari base y'ibintu byose siyanse na matematike bikaba byashobora kukuzamura bikakugeza ku rundi rwego ukaba wakora byinshi cyane umuntu atageraho atazi ayo masomo yombi iki gihe tugezemo no kugira twerekane ko Afurika y'ubwayo ihagaze ku ntego yayo ishaka kuzajya ku kintu gikomeye kandi tuzayiteza imbere cyane ibyo twiga ibyo muri ibyo bya technology ifite iki kigo gifite technology ikomeye kuko uburyo bwo kwiga akenshi ubona ari ibyo bashaka ko dukoresha ama laptops ama computers ibintu nk'ibyo nibyo bashaka ko dukoresha kugira tubisobanukirwe ku buryo tuzagera ku bindi twarabimenye bitworohere cyane Ntare Louisland School yatangiye kubakwa muri 2019 ku gitekerezo cy'abize mu ishuri ry'isumbuye rya Ntare School ishuri ryizwemo na Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame kuva mu mwaka 1972 kugeza mu mwaka 1976 ndetse na Perezida wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni kuva mu mwaka 1962 kugeza mu mwaka 1966 aba ba Perezida bombi kandi nk'abamwe mu bagize ihuriro ryiswe Nsoba Ntare School Old Boys Association ni wo nkingi mwikorezi ku iyubako ry'iri shuri ryafunguye imiryango uyu munsi mu karere ka Bugesera Kamuru Charles umujyanama w'ikiciro cy'uburezi muri iri huriro rya Nsoba arasobanura birambuye imvano y'igitekerezo cyo gushinga iki kigo icyo igihugu kibanzeho na leta byari kugira ngo iki gihugu gihinduke kibe cyatera imbere muzi ibibazo twahuye nabyo kandi ibyo byose nk'abantu bize Ntare School twabonye ko mu burezi hakenewe ishuri nk'iringiri Ababyeyi bavuga ko gushyira ishuri nk'iri mu Rwanda ari ikimenyetso cyiza cyo kwishakamo ibisubizo ku bibazo bikibangamiye iterambere ry'igihugu ndetse no kurinda abana n'ababyeyi kujya gushakira ubumenyi mu mahanga ya kure kuba ikigo nk'iki kiri mu Rwanda ntabwo ari ibintu bije gutyo gusa ni ibitekerezo kandi ibitekerezo tugezweho n'abayobozi bacu bikava mu bitekerezo bikajya mu bikorwa nk'ubu tukaba tubona umubare w'abana wabonye nawe barimo bose aho baturutse hatandukanye muri sosiyete yose buri mwana wese ushoboye yageze aha ngaha kandi aziga rero ibyo ni umuntu yabivuga ko ni ukureba kure uko kureba kure rero dufite ni amahirwe tugomba gukoresha ni n'amahirwe ataza buri munsi umuyobozi w'iri shuri Damien Vassalo arizeza igihugu ko bazakomeza gukora ibishoboka byose kugira ngo abana bazarangize bafite ubumenyi igihugu kibifuzaho
We really want to create young citizens. Ubyo kuri turashaka kubaka urubyiruko rukaba abaturage bo mu bumbe biteguye gushyira imbaraga mu burezi mu rwego rwo gutegura ejo heza. Uburezi mpuzamahanga ukenewe ni uburezi bufite icyerekezo cyo kubaka isi nziza binyuze mu myumvire ihuriweho ndetse no kubahana. Rero dufite icyizere aba bana mu kubaha ubumenyi buhagije bwo guhangana n'ibibangamiye iterambere ry'ikinyejana cya 2021. Ibibaza bikora badaharanira gukuza no kubaka amazina ku giti cyabo, ahubwo ko bagomba guharanira kuba umusemburo w'ibisubizo ku bibazo bibangamiye abaturage bifashishije ibyo bize. But having an impact on the community, the social dimension of education, wonderful state-of-the-art campus. Dushimishijwe kandi n'ubufatanye na Leta y'u Rwanda guteza imbere amasomo y'ubumenyi n'ikoranabuhanga STEAM, baturi hafi no kudutera ingabo mu bitugu. Ndizera ko iri shuri ari icyitegererezo mu Rwanda ndetse no mu karere ka Afurika y'Iburasirazuba. Ku ikubitiro abana 145 nibo batangiye amasomo bakaba bagiye kuba imfura z'iki kigo. Muri bo 120 bari kwigira ku nkunga ya Leta, mu gihe abandi 25 bari kwirihirira miliyoni zisaga 7 z'amafaranga y'u Rwanda za buri gihembwe zihwanye na miliyoni 21 za buri mwaka. Aba banyeshuri kandi bazigishwa cyane amasomo y'imibare, ubwubatsi, ikoranabuhanga ndetse n'ubugenge. Ni ishuri ryo ku rwego mpuzamahanga rifite ubushobozi bwo kwakira abanyeshuri basaga 100,000 kandi bakiga bacumbikiwe. Rifite ibyumba by'amashuri 35 bigenewe kwakira abanyeshuri 30 muri buri cyumba ndetse na laboratwari 5 za siyanse. Calixte Kabiruka, mu karere ka Bugesera. Turagushimiye cyane Calixte Kabiruka. U Rwanda rwagaragajwe nk'intangarugero mu kurwanya itungwa n'ikwirakwizwa ry'intwaro nto mu buryo butemewe n'amategeko. Ibi byagarutsweho igishari mu ishuri rya polisi mu gikorwa cyo gutangiza ubukangurambaga n'amahugurwa ku kurwanya itungwa n'ikwirakwizwa ry'intwaro mu buryo butemewe n'amategeko. Ibindi kuri inkuru reka tubibaze Kwizera John Patrick. Intwaro nto zitunzwe mu buryo butemewe n'amategeko ni ikibazo kiremereye umugabane wa Afurika. Ibiterwa hanini n'imitwe yitwaje intwaro ikomeje kugaragara kuri uyu mugabane. Minisiteri y'umutekano mu gihugu ku bufatanye n'umuryango ushinzwe kurwanya ikwirakwizwa ritemewe ry'intwaro muri Afurika y'Iburasirazuba, Afurika yo hagati no mu ihembe rya Afurika Lexa, harahugurwa abapolisi, abasirikare, abakozi b'urwego rushinzwe iperereza, urwego rw'ubugenzacyaha n'urwego rushinzwe igorora. CP Retired Nshimiyimana Vianney ni umuyobozi w'ishami rishinzwe kurwanya ikwirakwizwa ry'intwaro nto muri Minisiteri y'Umutekano mu gihugu. Mu Rwanda, u Rwanda ntabwo ari ikirwa, ni igihugu gituranye n'ibindi bihugu, kibana n'ibindi bihugu. Ibibera ahandi natwe hano bishobora kuhaba. Ikibazo cy'imbunda mu Rwanda zitemewe n'amategeko ntabwo ari ikibazo gikomeye cyane, ntabwo ari ikibazo gikomeye, ariko zirahari. Mujya mubibona aho mukumva ngo batoraguye grenade ahantu ishaje, ushobora kumva ngo grenade yaturikanye abana, ushobora kumva ngo hari ahantu hashobora kuba hibishijwe hakoresheje intwaro, cyangwa n'abantu bakaba bariho bubaka bagira gute basana nk'amazu bagasanga n'imbunda mu bisenge. Ibyo bijya bibaho si nyinshi, kubera ko hari akazi kenshi kakozwe mbere mu myaka ishize guhera muri 2000. Akazi kenshi kakozwe ku buryo imbunda nyinshi zari zitunzwe mu buryo butemewe n'amategeko zasubijwe, zakuwe mu giturage. Lexa ivuga ko ikibazo cy'intwaro zitunzwe mu buryo butemewe n'amategeko gihangayikishije umugabane wa Afurika, aho iki kigo kigaragaza ko hari intwaro zisaga 100,000,000 zitunzwe mu buryo butemewe n'amategeko. Gusa umunyamabanga nshingwabikorwa w'umuryango ushinzwe kurwanya ikwirakwizwa ritemewe ry'intwaro nto muri Afurika y'Iburasirazuba, Afurika yo hagati no mu ihembe rya Afurika Lexa, Betingi Jean Pierre avuga ko u Rwanda ari urugero rwiza mu guhangana n'iki kibazo. Rwanda is one of the country we have to learn more about the Rwanda security's approach. U Rwanda ni kimwe mu bihugu tugomba kwigiraho ku mikorere y'inzego z'umutekano. Kubera u Rwanda rushyira neza mu bikorwa amasezerano ya Nairobi, kubera ko dufite amasezerano kandi aya masezerano agena imicungire y'intwaro. Aho tujya hose tugaragaza u Rwanda nk'urugero rwiza kugira ngo n'ibindi bihugu bikore kimwe nk'u Rwanda.
implement the best practices. So wherever we go, we try to take Rwanda as an example so that other countries can also do the same. Hari intwaro zitunzwe mu buryo butemewe mu gihe hari intego yo gucicikesha imbunda ku mugabane wa Afrika muri 2030. Kwizera John Patrick mu karere ka Rwamagana. Amakuru ya televiziyo Rwanda mukomeje gukurikira. Ikigo cy'igihugu gishinzwe kurengera ibidukikije REMA cyatangaje ko kubera urusobe rw'ibinyabuzima biri mu gishanga cya Rugezi, leta yatanze ubusabe bw'uko iki gishanga cyakwandikwa mu murage w'isi. Ibi biravugwa mu gihe ubushakashatsi bwagaragaje ko muri iki gishanga harimo amoko asaga 600 y'inyamaswa n'ibimera, harimo amoko 433 mashya. Ibindi kuri inkuru na Jean Paul Turatsinze. Iki gishanga cy'urugezi gikora ku mirenge itandukanye y'uturere twa Burera na Gicumbi. Abagituriye bavuga ko bamenye akamaro kibafitiye ku buryo nabo basigaye bakibungabunga. Urugezi ukuntu turubungabunze, habamo imisambi, hakabamo inyoni, hakabamo utuntu twose n'isonzi ndetse wakura mu karya, ubwo nazo zibamo, turazibungabunga. Kwa wundi abana bajyagamo bakahajandura ntibikure, ariko ubu ntabakihajandura. Yewe dore twateye n'igiti cy'imisambi ngiki kirahagaze, n'abana bakibungabunga urugezi nicyo babahaye baragitera kirakura reba uko kingana. Tukibungabunze neza kugira ngo turusheho kuza tubona umuriro uko bwije n'uko bukeya. Twakiragamo ibyatsi byo kuboha ibirago, tugakiramo ibyo gusasira amatungo, tukahiramo n'ubwatsi bw'amatungo bwo kurya. Ubwo ibyo byose twarabihagaze. Ni igishanga kimaze iminsi gikorwaho ubushakashatsi hagamijwe kureba urusobe rw'ibinyabuzima bikibarizwamo byiganjemo imisambi. Umuyobozi w'ikigo gishinzwe kubungabunga ibinyabuzima n'indiri kamere, Dr. Nsengimana Olivier, avuga ko ubushakashatsi bwabahaye ishusho y'ibinyabuzima byose biri muri iki gishanga cy'urugezi. Byose byagiye bigira umusaruro. Twatangiye kubara imisambi muri 2017. Iki gihe twabaze imisambi 487, twatumaze imyaka 3 turi gukora ibikorwa. Kugeza ubu ngubu uyu mwaka twabaze imisambi 293. Urumva ko imisambi yakomeje yiyongera buri mwaka turabara. So ni ibintu byiza, ni ibintu byo kwishimira, bigaragaza ko iyo dukoreye hamwe twese nk'abanyarwanda ntacyo twakwiyemeza ntitukigereho. Ni igishanga gifite imisambi hafi kimwe cya kane cy'imisambi yose dufite mu Rwanda. Ni ahantu imisambi yororokera. So kuba twara fasha umwanzuro wo kuhitaho ku buryo budasanzwe dufatanyije na leta, ni ukugira ngo imisambi ikomeze yororoke kandi isugire isagambe. Ni ukuvuga ngo ibikorwa byose twakoze ni ukugira ngo haba imisambi ndetse n'urusobe rw'ibinyabuzima biriyo bibashe kugira nabura aho hantu byisanzura, bibasha kororokera. Mu byo twabonye, icya mbere twabonye amoko arenga 600 y'inyamaswa n'ibimera mu Rugezi. Muri ayo moko hakaba 433 ari yo twabonye ubushakashatsi bwagaragaje atari yarabonetse mbere. Muri ibyo byose hakaba hari n'ubundi bwoko bubiri bwabonetse. Bumwe ni kimera, ni plante yitwa Zeneria tridactyla, ni izina scientifique. Umuyobozi mukuru wungirije w'ikigo cy'igihugu gishinzwe kurengera ibidukikije, Faustin Munyazikwiye, yagaragaje ko iki gishanga cy'urugezi kiri gutegurwa ngo barebe uburyo cyashyirwa mu murage w'isi kubera uburyo kibungabunzwe. Ni kimwe mu bishanga bifite agaciro gakomeye ku gihugu, haba mu kubika urusobe rw'ibinyabuzima, haba mu kuba rutanga amazi ashobora no kuba atanga umuriro w'amashanyarazi. Ari nayo mpamvu igihugu cyafashe icyemezo cyo kubishyira mu murage w'isi, aho igishanga cya Rugezi kizwi nk'igishanga gikomye ku rwego mpuzamahanga. Ibyo rero bikaba biduha umukoro wo gukomeza kukibungabunga, ariko nanone tugakomeza no kumenya ibirimo, kuko uko ubungabunga igishanga niko narwo rusohoye rw'ibinyabuzima
rugenda rwiyongera. Iki gishanga cy'urugezi gikora mu mirenge 8 gifite ubuso bwa hegitari 6,630 cyihariye kuba ari cyo soko y'ingomere nke z'amashanyarazi. Abagiture bakaba baregerejwe ibikorwa n'imishinga ibateza imbere bisimbura imirimo bagikoreragamo yangizaga urusobe rw'ibinyabuzima biri muri iki gishanga. Jean Paul Turatsinze mu Ntara y'Amajyaruguru. Arakoze cyane Jean Paul Turatsinze. Dukomereze mu kigo cy'igihugu cy'ubumenyi bw'ikirere, batubwire uko ikirere cyacu kiza kurara cyifashe ndetse n'uko kizirirwa ku munsi w'ejo. Ikaze ku mwanya witeganya gihe mutegurirwa na Meteo Rwanda mugiye kurigezwaho na Francine Musanganire. Ikirere cy'u Rwanda kuri tariki ya 23/2024 cyaranzwe ahanini n'izuba ku masaha yo ku gicamunsi. Ibi rero bikaba byatewe n'uko ihuriro ry'umuyaga twari tumaze iminsi dufite ryaturukaga mu bice by'iburasirazuba bwa Afurika ugahura n'umuyaga wo mu burengerazuba bwa Afurika wagabanutse mu karere kacu. Biratuma rero guherwa umwuka bwari buri mu mashyamba ya Kongo nabwo bugabanuka. Ku munsi w'ejo ku itariki ya 24 turateganya yuko igipimo cy'ubushyuhe ku masaha ya mitondo kizaba kiri hagati ya degrees Celsius 12 ndetse na degrees Celsius 18. Hateganyijwe ko akarere ka Nyabihu ariko karere kazaba gakonje kuruta utundi turere tw'igihugu, igihe mu mujyi wa Kigali ariho hazagaragara igipimo cy'ubushyuhe kizaba kiri hejuru ugereranyije n'ibindi ku masaha ya mitondo. Nta mvura iteganijwe mbere ya saa sita. Turateganya yuko ahenshi mu gihugu hazarangwa n'ubundi n'ibicu bizaba byiganje ariko bitarimo imvura. Ni nako biteganijwe ku masaha ku gicamunsi, gusa ku gicamunsi hazagaragara izuba mu turere twinshi tw'u Rwanda. Turakomeza rero guteganya yuko ku masaha ku gicamunsi n'ubundi igipimo cy'ubushyuhe kizagera kuri degrees Celsius 30. Izi degrees Celsius 30 zikaba ziteganijwe mu karere ka Nyagatare, akaba ari naho hazaba hashyushye ugereranyije n'ahandi n'ibindi bice by'igihugu. Naho mu bindi bice by'u Rwanda hakaba hateganijwe ko igipimo cy'ubushyuhe kizagera hagati ya degrees Celsius 22 ndetse na degrees Celsius 29. Umuyaga uteganijwe uzaba ari umuyaga uringaniye ufite umuvuduko uri hagati ya 3 ndetse n'6 ku isegonda. Uyu muyaga kandi uzaturuka ahanini mu bice by'iburasirazuba ukomeze werekeza mu burengerazuba bw'u Rwanda. Naho ikirere giteganijwe guhera ku munsi w'ejo kugera ku munsi wo kuwa gatanu, n'ubundi turakomeza guteganya yuko ahenshi mu gihugu hazarangwa n'izuba, ibicu bizagabanuka nk'uko twabibabwiye bitewe n'uko isangano ry'umuyaga tumaze iminsi dufite ryagabanutse. Dusoze rero tubabwira yuko ku munsi w'ejo n'ubundi izuba rizarasa saa 11:45 saa mitondo rirenge saa 12 zuzuye z'umugoroba. Murakoze gukurikirana iteganya gihe. Turakira ryo ku munsi w'ejo, tunabifuriza gukomeza kugira ibihe byiza. Tubabwire ko abarwayi bamaze igihe mu bitaro bitandukanye mu mujyi wa Kigali bitewe n'uburwayi bafite, bashimira abagira neza babagemurira. Ni igikorwa gikorwa n'ibitaro bivura abarwayi mu buryo butandukanye, bakabafasha no kubona ubuvuzi ndetse n'amafunguro ku bafite amikoro make. Kwigira Isa na Byron Ndayambaje. Umubyeyi umaze imyaka 2 mu bitaro bya Kaminuza bya Kigali arwaje umwana we, n'undi umaze imyaka 3 mu bitaro bya Kibagabaga, bavuga ko bagobokwa n'abagira neza babagemurira. Nkomeza kubaho gutyo nta muntu mbona umfasha, twari kubatamo tukigendera, ntabwo ari njye njyenyine. Gitondo baduha igikoma n'umugati, saa sita bakaduha ibiryo na ji, nijoro bakaduha ibiryo n'icyayi, hanyuma bakaduha n'agasabune n'amavuta. N'ukeneye agapampa nta bushobozi bakamuha. Kuba mumaze imyaka 3 naje ku kibazo cy'uburwayi bw'ubuhumekero bw'ibihaha. Naciye mu cyuma bambwira ko ibihaha byifunze, ubufasha iyo buza kuba budahari. N'ubundi ntacyo twari kugeraho, ariko kubwo n'ubwo bufasha buza bukatugeraho, dutekereza ko hari ababa batureberera bakatugezaho ubwo bufasha. Ni umuryango ukora igikorwa cy'urukundo cyo gusura abarwayi bari mu bitaro kwa muganga batagira gisurwa na kigemurirwa, tugafatanyira buri munsi Imana yahaye kubyuka bikemera. Mu bigo abagenzi bategeramo imodoka mu mujyi wa Kigali hamaje kumenyerwa, bavuga ko ari abagira neza bakusanya inkunga zo gufasha bene aba barwayi. Emmanuel Mudacogora, umuyobozi wa kimwe mu bigo bikusanya inkunga muri Zigali, yemeza ko iki gikorwa kigira akamaro ariko hakaba n'abakiyitirira. Twebwe inshingano yacu ni ukuvuga cyane igikorwa cy'urukundo dukora,
uwumva afashijwe akabigenza uko ashaka hari abatwiyitirira hari abandi bakora badafite ibyangombwa tuba twambaye inifomo itukura tukambara na baje kandi tuba dufite akaresi ngirango arimo tubaze guha ibihumbi ijana akaresi dukunda kwigira no ku bitaro ubu duherutse I Kanombe twajyanye ibikoresho by'isuku Ines Kamunazi ushinzwe imibereho myiza mu bitaro bya Kibagabaga na Mukantaganda Bernadette w'ibitaro bya Kaminuza bya Kigali CHIK bavuga ko abashaka gutanga ubufasha baba bari mu byiciro kandi ububonetse bugabanya ibibazo by'abarwayi batishoboye Solid Africa yonyine niyo yemewe bikaba bizwi ko kuri gate no kuvuga ku marembo y'ibitaro securite uhari azi uwinjirana ibiryo by'abarwayi undi wese wabyinjirana ntago abayemewe kubitanga tuba tubabwira tuti batubaza imibare nabo ubwabo baraza bakareba tugahana amakuru ku buryo nta biryo bishobora kwangirika nta nibipfa pe babifite gahunda nabo bandi baza ku ruhande dufite inzira twabishyizemo ku buryo nabo batabangamira abo ngabo batuzanira ibiryo umuryango Solid Africa wiyemeje kugaburira abarwayi bo mu bitaro bitanu byo muri Kigali badafite ababagemurira umukozi w'uyu muryango batamuriza neti asobanura ko ubu bufasha babugeza kuba bugenewe CH kanyine Nyarugenge Kibagabaga Muhima na Masaka iyo tugeze mu bitaro dukoreramo tugira programme eshanu tugenderaho sukura dutanga ibikoresho by'amasuku gemura tugemurira abarwayi noneho gombora ni gihe hari umurwayi wasezerewe adafite ubwishyu bw'ibitaro usibye amafunguro aba barwaye by'umwihariko n'abarwaza bahabwa arimo ibirinda indwara ibyubaka umubiri ndetse n'ibitera imbaraga aba barwaye ndetse n'abarwaza bahabwa n'ibikoresho by'isuku n'ibindi bintu bitandukanye by'umwihariko hari n'igihe abafite ubushobozi bukeya nko kugura imiti bahabwa amafaranga kugira ngo babashe ubugura imiti kwigira isa televiziyo Rwanda I Kigali makuru avugwa hanze y'u Rwanda tubabwire ko abarenga 274 baguye mu bitero by'indege Isiraheli iri kugaba mu bice bitandukanye bya Libani ku birindiro by'umutwe wa Hezbollah ni mu gihe abarenga 2024 nabo bamaze gukomereka kuva kuri uyu wa mbere Isiraheli yatangiye ibitero simusiga ku mutwe wa Hezbollah ndetse inaburira abaturage batuye mu bice uyu mutwe ukoreramo guhunga birimo by'umurwa mukuru w'iki gihugu ndetse n'amajyepfo ya Liban burasirazuba bw'ikibaya cya Baka na gace k'amajyaruguru ya Liban hafi ya Siriya makuru ari kuvugwa hanze y'u Rwanda kandi tubabwire ko abigeze kuba ba ministri bubanye n'amahanga bo mu bihugu biri muri Leta Zunze za Amerika ndetse by'ibihugu biri muri Amerika yo hepfo ndi harimo na Leta Zunze za Amerika by'umwihariko aba rero bandikiye umunyamanga mukuru wa Loni Antonio Guterres ibaruwa ifunguye isaba ko igihugu cy'u Burusiya cyagarikwa mu nteko rusange y'umuryango kubera intambara cyashoje muri Ukraine kuva mu mwaka wa 2022 mu kwezi kwa kabiri muri iyo baruwa abo babaye ba ministri b'ububanyi n'amahanga bavuga ko ukwezi kwa karindwi n'ukwa munani uyu mwaka ngo yabaye amezi mabi cyane y'injyana muntu muri Ukraine kurusha andi mezi yose y'iyi ntambara barwana n'u Burusiya aba babaye ba ministri ubanye n'amahanga bakaba banandikiye umuryango w'abibumbye bavuga ko mu gihe yitegurwa inteko rusange y'umuryango igomba kuba muri iki cyumweru I New York muri Leta Zunze za Amerika ngo bagomba kwiga kuri iyi ngingo kandi bakayifataho umwanzuro Leka tubashimire cyane mwese mwakomeje gukurikira aya makuru dushimire kandi ikipe ngari y'abanyamakuru badufashije kuyategura dushimire ikipe ngari nanone y'abatekinisiye badufashije kugira ngo aya makuru abagereho neza dushimire Fideliza Imbuto badufashije kubageza aya makuru mu rurimi rw'amarenga by'umwihariko nshimire Shadia Providence witonze akoze cyane wakoze nawe Fiston Leka tugire tuti mukomeze mugire ibe byiza kandi murogerwe na gahunda za televiziyo Rwanda